Sugira nase zararenze ibitego kuri Chan Bingahe. Ukuvuga ngo Morata Timo we na sugira nawe cyangwa ngo twavuga ngo numuswa ntabwo twakoreshije jambo ryo vanga numuswa ariko haramakarite numakarite dafite haramakarite afite ari dafite ikipe y'igihe ku mutsi yemera ko ari umwataka w'umwiza ari ku rwego rwe Saddam nawo banza atasobanukiwe atumvise neza ngo sugira ntarusha ibitego danusenga imana nibyo ya championa nyine genda vuga mu rwego mpuza amahanga mu rwego mpuza mahanga nawe nibyo atahi none se nikubera guhabwa umwanya tugire krebe tugirafashije tugire krebe Axel krebe tugirafashije ni zasoka niyo mabuge natekereza kazo turake kipe yugo tugire krebe yafashije muri apel ku rwego mpuzamahanga kozi urumva sugira muri krebe ariko tujye muri krebe ibyo ndikuvuga apel vita krebe mu rwego mpuzamahanga sugira mu rwego mpuzamahanga sugira n'umukinyi mwiza muri championa yacu n'umukinyi usanzwe ariko ku muntu uzasohoka urwego mpuzamahanga ntabwo arengeje bitanu afite ibitego ntabwo birenze bitanu tubibare ariko bifite umumaro bya cyane bitanu bifite umumaro umva igitego cya Ethiopia uyu munsi abemeri barabitsinze bifite umumaro umwe ko danuse nk'imana agiye muri polisi umusaruro we muri championa nasubira kuri forume wagira imbaraga muri polisi ariko hese Kigali irategetinga ibintu bibiri mbere ya byose kujya mu matsinda ikintu umukinnyi yigeze mu matsinda niyo atsinda kimwe kiyambutsa urumva kuse sinshaka ko sugira atsinda byinshi natsinda kimwe cyambutsa hese Kigali kijyane mu kindi cyiciro aho kuvuga ngo ufite umukinnyi mu rwego mpuzamahanga mu mibare ntameze neza mu mibare mu rwego mpuzamahanga none se igihe utwereka ko sugira Ernest azaba mwiza ku rwego mpuzamahanga ni ikihe ntagihamagarwa mu mavubi ntagihamagarwa icyo ni icyambere nyine icyo ni icyambere wana dani aho barukira yatsinze kimwe wana dani aho barukira mu mavubi kazungu ijoro abaturage bishe amabwiriza iyo cyane bavuga yatsinze kimwe cyari kimwe iyo cyane yatsinze igitego kimwe mu bitego bimwe ibyo kuvuga abandi ba sefu bari banyeganyije filime byo ntabwo ari ibintu kazungu Jacques yaranyeganyije filime anabyigana watumye abantu bica amategeko watumye abantu bica amabwiriza ibyo ngibyo bira na ederi yahaye igikombe Portugal ubu ni umwataka wabaye warakomeye shyira ku isoko dani uri shyiraho umuntu bita sugira ureba amakipe hano mu Rwanda yatsindiye igitego Portugal abaye kimwe no kumbwira ngo polisi ikeneye babiri ubateretse hari babiri natwara dani polisi umwe ikeneye abataka babiri sugira na dani nakubwira ngo nitware dani ukeneye uyigira umumaro muri shampiyona ahese Kigali ikeneye babiri hagati ya dani na sugira navuga ngo ni sugira mbisobanure neza kugira ngo abantu babyumve polisi niba ikeneye umwataka umwe muri babiri navuga ngo danuse nk'imana sugira mwihorere ikeneye nde nakubwira ngo nitware sugira ko sugira niyo yatsinda kimwe urumva akiseri bava ku cyiciro kimwe bajya mu kindi yabikoreye yabikoreye abahe ryarize amavubi gutaza kazu none se hari ikintu twabajijwe na sugira na Jacques yaradufashije sefu yaradufashije match ebyiri atsinda kazu n'ukwabwa umwanya w'ikina kazungu n'ukwabwa ntabwo twavuze sugira n'umukinnyi mwiza kazu akagira n'abantu batarimba nabi sugira n'umukinnyi mwiza na Dani Usengimana n'umukinnyi mwiza ariko bitewe na ekipe stiri kina bitewe na shoyo umukinnyi Dani amurusha skills Dani azi umupira akinisha abakinnyi Dani ni mwiza muri polisi umva urabisobanuye Dani akinisha abantu nabisobanuye ni mwiza muri polisi sugira ni mwiza muri iki Kigali kazungu sugira ntazi gutera joga umukinnyi kirasobanutse umva ikintu nibagiwe nuko bombi banasubiraho bakinnyi Dani amurusha ubwenge Dani gusubira muri polisi ni byiza sugira gusubira muri iki Kigali ni byiza turasoza Axel reka nsome ubutumwa bw'umukinnyi w'amavubi aravuze ngo ntumvuge izina ryanjye buretse ariko ntiwageranye sugira na Dani
Dani ni umuhanga rusha sugira na kure ntumvuga izina pa sugira ngo nago kinyo amavubi we ntumusome Foste singuwe eba so do singibi yarabici surambira wowe uri muragiranya Dani Saddam arashya barotoma sugira ngo ntaganze gutera jongere Saddam arashya barotoma Orutomari yatumye umuntu umwe Dani Danavide skills zo mupira Dani afite sugira ni ibintu bikuze hataza kugira umuntu uvuga ngo sugira ngo twavuze ngo numuntu waguze Orutomari ntazongera kugira umukinyo gura muri Kigali anta wivanga watagira gena bivuze mu muswa yasoje kuri Orutomari ngo sugira afashe ngo avance ya Kiyovu ndabona umuntu nyandikiye none se umutoza yongera amwemera yamwanze muri police amwemera muri Kiyovu ngo yafashe avance hanyuma anta ariko Kiyovu nayo ndemera icyo Foster yavuze Kiyovu ni yayindi hanyuma anta kuri hari igikombe ni muri icy'umutoza ntago abantu bavuga ngo police ngo ufite ngo uyu ngo bitatu kazungu ukuri nuku police ntiratangira gahunda y'umutoza abantu bari ku deposit document inde nawe barakora arasimbura na hari kugira ngo ejo atadagira amakipe mu Rwanda ne ubwo azu kugira ngo aje atadagira umuntu kuyobya barasimburana police izaza ari ngiye muri Kiyovu soza umuzungu Kazunda etiani muri police kazu police izaza n'umutoza w'umuzungu bose wa muhorande watubwi n'umuzungu niba atari notare police ifite amazirenza 80 abandi bicarire abaha nubona ari umutoza utoje polisi wa hano muri aka karere uzamenye ko nkubiye mwirirwa bajye nyuma abasigira amashyi bitego aka ibyo niyo se namashyi bitego mu kibe cy'igihugu amashyi bitego byiza oya ari kuwabanza mose we wabanza monde oya kazu yasubiye inyuma muri iyi sezo njye mu bibara abanyarwanda batubwira yewe sugira nase zararenza ibitego kuri champions naba ba top scorer muri championnat Dani yaramubaye oya jenerali sugira abatugira vuna bazamu muri cano umuntu arajya kandagiye umuzamu siko sugira sigana na umuzamu akagerera kuri baro mu ruge abataka batanu babaswa ku isi sugira rimo Axel uramenye yewe ndende saba Robert mu bataka batanu babaswa ku isi sugira rimo ukuvuga ngo Morata Timo we na sugira nawe shyira mu mafanga ntabwo twavuga ngo numuswa ntabwo twakoresheje ijambo ryo vanga numuswa ariko harabangarite harabakarita dafite harabakarita afite ari dafite ikipe y'igihugu kumutse yemera ko ari umwataka mwiza ari ku rwego rwe Saddam nawe ubanza atasobanukiwe atumvise neza ngo sugira ntarusha ibitego danusenga imana ni ibya shampiyona nyine genda vuga mu rwego mpuzamahanga mu rwego mpuzamahanga nawe nibyo atahe none se ni ukubera ko ahabwa umwanya tubwire krebe sugira afashije tubwire krebe akseri krebe sugira afashije neza asohoka niyo mpamvu ugenda tekereza kazo turake ikipe y'igihugu tubwire krebe afashije muri APR ku rwego mpuzamahanga kozi urumva sugira muri krebe ariko tujye muri krebe ibyo ndi kuvuga APR vita krebe mu rwego mpuzamahanga sugira mu rwego mpuzamahanga sugira ni umukinnyi mwiza muri championnat yacu ni umukinnyi usanzwe ariko ku muntu uzasohoka urwego mpuzamahanga ntabwo arengeje bitanu afite ibitego birenze bitanu bitanu kazungu ntibirenga bitanu tubibare byangombwa ariko bifite umumaro byacane bitanu bifite umumaro umva igitego cya Ethiopia umwe ko danuse nk'imana agiye muri polisi umusaruro we muri championnat nasubira kuri forume wagira imbaraga muri polisi ariko ya isi Kigali irategetinga ibintu bibiri mbere ya byose kujya mu matsinda ikintu umukinnyi ugeze mu matsinda niyo yatsinda kimwe kiyambutsa urumva kuse sinshaka ko sugira atsinda byinshi natsinde kimwe cyambutsa ya isi Kigali kijyane mu kindi cyiciro aho kuvuga ngo ufite umukinnyi mu rwego mpuzamahanga mu mibare ntameze neza mu mibare mu rwego mpuzamahanga none se igihe utwereka ko sugira Ernest azaba mwiza ku rwego mpuzamahanga ni iki ntagihamagarwa mu mavubi ntagihamagarwa aherukira ni icyambere aherukira nyine icyo ni icyambere wa Dani aherukira yatsinze kimwe no wa Dani aherukira mu mavubi kazungu ijoro abaturage bisha amabwiriza iyo cyane bavuga yatsinze kimwe cyari kimwe iyo cyane yatsinze igitego kimwe mu bitego bibiri biri kuvuga abandi ba sefu bari banyeganyije fi ntabwo ari ibintu kazungu Jacques yanyeganyije fi anabyigana Jacques yanyeganyije watumye abantu bica amategeko watumye abantu bica amabwiriza ibyo ngibyo bira na Ederi yari igikombe Portugal ubu n'umwataka wa Vanguard akomeye shyira ku isoko Dani uri shyiraho umuntu bita sugira ureba amakipe hano mu Rwanda yatsindiye igitego Portugal abaye yego ndasinoza kazungu yatsindiye igitego abaye Kigali zasohoka ku munzani kimwe nuko umbwiye ngo police ikeneye babiri anta ubatere cyari babiri umva dore natwara Dani kamisobanura natwara Dani
polisi umwe mukeneye abataka babiri sugira na Dani nakubwira ngo nitware Dani ukeneye uyigira umumaro muri championa AS Kigali keneye babiri hagati ya Dani na sugira navuga ngo ni sugira mbisobanure neza kugira ngo abantu babyumve polisi niba ikeneye umwata kumwe muri babiri nabonye Dani Usengimana sugira mwihorere ariko AS Kigali Dani afite skills ukeneye nde nakubwira ngo nitware sugira ko sugira ni yatsinda kimwe urumva kuseri baba mu baba kukicyo kimwe bajya mu kindi yabikoreye yese yabikoreye yihe anda yabikoreye yihe abahe ryarize amavubi gutaza kazu none se hari kintu bavajwe na sugira na Jacques Radovaje Joseph Radovaje match ebyiri atsinda match ebyiri kazu nuko habwa umwanya wo gukina kazungu nuko habwa ntako twavuze sugira n'umukinyi mwiza kazu akagira n'abantu batumva nabi sugira n'umukinyi mwiza na Dani Usengimana n'umukinnyi mwiza ariko bitewe na equipe still kina bitewe na shoyo umuntu n'amurusha skills Dani n'umukinnyi muri polisi umva urabisobanuye Dani akinisha abantu nabisobanuye ni mwiza cyane sugira ni mwiza muri iki Kigali kazungu no ujya naze gutera jogo ukiri kirasobanutse umva ikina nibagiwe nuko bambi banasubiraho bakinye Dani n'amurusha ubwenge bwo gusubira muri polisi ni byiza sugira gusubira muri iki Kigali ni byiza tuturasoza akseri reka nsome ubutumwa bw'umukinnyi w'amavubi aravuze ngo ntumvuge izina ryanjye buretse ariko ntiwageranye sugira na Dani Dani ni umuhanga arusha sugira na kure ntumvuge izina sugira ngo ntago umukinnyi w'amavubi we ntumusome Faustin singuwe do singibi yarabiciye surambira wowe uri muragiranya Dani Sadam arashaba Rotoma sugira ngo ntagaze gutera jongere Sadam arashaba Rotoma Rotoma yatumye umuntu umwe Dani Dani afite skills zo mupira Dani afite sugira ni ngiye kuguza hatanze kugira umuntu uvuga ngo sugira ngo twavuze ngo umuntu waguze Rotoma ntazongera kugira umukinyi agura muri iki Kigali anta wiva ngo atagira gene abivuze mu muswa yasoraje kuri Rotoma ngo sugira afashe ngo avance ya Kiyovu ndabona umuntu unyandikiye none se umutoza yongera amwemera yamwanze muri polisi amwemera muri Kiyovu ngo yafashe avance hanyuma anta ariko Kiyovu nanjye ndemera icyo Faustin yavuze Kiyovu ni yayindi hanyuma anta kuri igikombe ni polisi icyo umutoza ntago abantu bavuga ngo polisi ngo ufite ngo uyu ngo bitatu kazungu ukuri nuku polisi ntiratangira gahunda y'umutoza abantu bari kudepoza dokimaze inde nawe barasimburana nubona ari umutoza utoje polisi wa hano muri aka karere uzamenye ko nkubeshye.